Ikinamico. Bakunzi b'Ikinamico, mwiriweho. Uyu munsi itorero Indamutsa rya RBA ryabategura igice cya mbere cy'umukino Ibishashi by'umugisha wundi, wanditswe na Kubwimana Serafine, unonosorwa n'itorero Indamutsa. Inzira ya muntu burya iravunaguye, bagenzi banjye, nubwo hari abayigenda bibwira ko igororotse, bigatuma bibwira ko bakwiye ibyiza gusa. Nyamara rero muritonde, kuko ubunyerere uyafite none, ejo nawe wabunyerera kakahava. Kandi erega ntawiha, yakira icyo Imana imuhaye, kuko ikimuhizi neza ko ariyo moderi imubereye. Dukurikire umukino. Bye papa, bye. Ariko wa mukobwa we, wahera ubwira so ngo bye papa, bye papa, ntubirambirwa? Ubu muri iki gitondo bimubwiye kangahe? Jya ureka njye na papa wanjye twikundanire, mama. Ngaho genda nawe witegure vuba ujye kwiga rero, dore ubu hariya barumuna bawe bakabatwara mu modoka, ukagenda n'amaguru. Ko ari wowe wabyaye benshi se, tukaba tutayikwirwamo? Cyakora mama, ndakwinginze, nubyara uwo nguwo uzahita urekeraho. Ni ukuri bintera isoni iyo abana twigana bakubonye bakambaza ngo mama waratwite. Niko mukobwa, noneho umwana wanjye wamuhaye iki? Dore mbese uko aba yagaritse inda, ukagira ngo si undi mukobwa urimo. Ngo iki nyogoko? Abaye ari umukobwa se bigutwaye iki? Si wowe mbajije seri, ni nyoko. Ubundi si uwo mwana wumbaza ni uwuhe, mukecuru? Umva ye, umva ngo arajijisha. Ngira abana bangahe? Babiri, papa n'amasenge. Ceceka aho wanjajwawe, sinkabaze nyoko ngo wishyire imbere akaguru kambaye ubusa. Yego nyagasani, ariko se umuntu w'umubyeyi azinduka atuka umwuzukuru atyo koko? Reka ngusubize mukecuru, ni babiri. Ushaka ko ncaho muri abo ni uwuhe? Simuzi muri bo, kuko bose uhora uvuga ko banshyigikira guca umuryango wa Nkinzingabo. Urawuciye we, urawuciye, birarangiye. Urabyara uyu munsi ukabyara umukobwa, wabyara ejo ukabyara undi. Ariko narakuze. N'iri joro narose wabyaye umukobwa, none ni umwana wanjye ntakinyumvira, asigaye ntancaho akantera ivumbi. Mwana we, ubu ntanciyeho ntansuhuze, akantumuriraho umukungugu akagenda. Byose ni nde? Si wowe? Ariko rero ubwo papa ntiyakubonye rwose, ntiyabikora. Nzi ko agukunda nyogoko. Seri, ukavugire nyoko, uyu nguyu ntumuzi, yandegeye umwana nta jambo amubwira ngo anyumve. Aha, ariko igihe wavugiye ko ndoga koko? Ndabeshya se? Aha, seri. Karame. Itegura ujye kwiga mwana wa. Ewe, ngo yiga? Yiga. Yiga iki se? Ngo yige se ngo azave mu iki? Aha. Se ejo bundi bakamukwikira inda, akaza akabyara abandi bakobwa? Mukabagira 1000 muri uru rugo rw'umwana wanjye? Ko mukecuru, ndabizi rwose ko Gamariyeri yanzanye utabishaka, wabigize indirimbo kuri uyu musozi wose. Birazwi ko wamushakiye umugore mwiza ubyara abahungu, akamubenga, akarongora akangeye. Ese n'umugabo wabyaye? None umuryango ukaba ucitse. Ariko ntiwacitse, kuko dufite abana kandi n'ab'umuryango, urumva? Abana abakobwa? Abana nyine. Inda 6, ongeraho iyo utwite ya 7 cyangwa 8. Ego. Dore ko wabyaye n'impanga, urumva ari abana uratira umuryango wa Nkizingabo rero? Nyogoko, rekera aho, ngewe na barumuna banjye ntituri indaya. Abakobwa bari aba kera, mwebwe ndabazi, n'ejo mukazegamana. Icyo nakubwira ni kimwe wa mubyeyi we, uraramutse pe, uraramutse. Uramutse ngo ntera umwaka ukange. Ariko nyogokuru rwose, kuki utazi? Nubwo turi abakobwa, turi abuzukuru bawe, kandi twebwe turagukunda, ko iyo urwaye tuzi iwawe, tukagukorera imirimo yose, tukakwitaho. Nyogokuru, ko utiraza mu nzu duhari? Ufite barumuna banjye babiri bakuraza. Bahari kubera umwana wanjye, ndabizi nyoko ntababishaka. Mukecuru. Warampindanyije uyu musozi wose, uzi ko ndi umukazana mubi. Ndabeshya Ubwo se njye mama? Njye nta rwango ruhari rwo kukwanga rwose, kuko wambyariye umugabo, uri nyirakuru w'abana banjye bagukunda rwose. Ngo bakumva bagire ngo uri umuntu rero. Uri mubi kandi we, uri mubi, uvuka habi kwa Sebarame. Sinzi impamvu umwana wanjye yaguhisemo, kuko birazwi ko na nyoko yari yarabyaye abakobwa gusa, kandi yararogaga kubi, wasanga. Wibeshyera, nyogokuru wanjye ntiyarogaga. Mbese Na iki? mama ntaroga. Yaramurose. Mutuze n'itabe telefone, mutuze n'itabe. Nyogokuru gusa. Allô, yego, ni ngewe. Ngo ni za ndaya z'abagabo bawe. Ngo kwa muganga hehe? Yapfu! Oya we, oya we, ntabwo yapfa we! Mama, ni iki? Mama, habaye iki? Niba uri kwa muganga, mama, bigenze bite? Mama, ko utatubwira? Habaye iki? Ubwo ibyo uvuze byose wabisorera amasi? Icyo ntasubiramo ni iki mu byo mvuze, cyangwa Kuki? igishya muri byo ni iki? Icyo udasanzwe uzi ni iki? Nakubwiye ko udashobora kunkanga na gatorano, kuko iminsi ndayibara ku ntoki, do aha ku ntoki, ubundi ngahabwa agatanya inzu ukayisohokamo nkayisigaramo. Ukayisigaramo kandi kuko wayubatse. Ntawe uzansohora mu nzu yanjye bayise, kuko ibyo wanshinje byose nta na kimwe ufitiye gihamya, uretse amagambo uba wazanye gusa. Ni inzira itabwira umugenzi. Iyo amenya ko wigaragaza neza inyuma, imbere uri umushire, sinari kubana nawe. Ni njye mushe rwose, ndabyemera. Wowe mushire nyine. Asi, numva umutima wanjye wera kuko nagukunze ntacyo ngukurikiyeho. Ikindi, byabaye nta ruhare nabigizemo na ruto. Ntukankangishe kumbwira ko wankunze ntacyo nkurikiyeho bayise. Ndabizi, iteka unkangisha imitungo yawe, nanjye siyo naje nkurikiye di, uranyumva? Ntabwo ariyo waje ukurikiye. Ntabwo ariyo naje nkurikiye. Mbikumvishe nanone se nibyo ushaka? Mbikumvisha ubwira ihabara ryawe. Harya ubwo ni ihabara, ni inshoreke, ni iki, ko ntazi niba umugabo abihabara cyangwa inshoreke? Mbikumvisha umubwira ko utigeze unkunda, ko icyo washakaga ari amafaranga kandi uzayabona kuko tuzagabana byose? Mbikumvisha uvuga ko ntari mwiza, nta n'igikundiro ngira, ko iyo nagira ifaranga mba ndutwa n'abatagira amazi yo gukaraba 1000? Seka nyine. Sha. Ubundi se buriya uri mu kazi wambaye itaburiya kuriya, uba ubona utaniye hehe na bariya bakarani ukoresha? Mba ntaniye he n'abakarani? Ubwiza bw'Imana yabutanze wasohotse. N'abakarani koko. Niko asi, niki nakwimye koko? Icyo wampaye? Ni iki asi? Twamenyanye ufite ibibazo bingana iki, nkabigira ibyanjye koko. Asi, wari umaze kuva mu ishuri, ndi gusubizamo uriga, ndakwishyurira. Izo ncyuro nizo nanga. Ntega amatwi, ntabwo ari inyuro, nubakira iwanyu. Nakoreka nceceke ntavuga ibitari ngombwa, cyangwa ngo nshyire ababyeyi bawe mu kibazo batigeze bagiramo uruhare. Bayise, kunanirwa kwihanganira ikosa rimwe rito nakoze nibyo byatumye nanjye ndakara nkabikorera icyo. Urabizi ko nagukundaga. Harya nari kwihangana kangahe se, niba ubwa mbere narasanze wamatanye n'irengegera y'indiririzi, habura gato ngo muhuze iminwa, mukambeshya ngo wari unyereye ugiye kugwa araguhagurutsa? Ibyo nkabyihanganira kandi. None twarakubeshyaga? Ibyo nkabyihanganira, si uko ntari mbonye ibimenyetso ko muca inyuma? Ubwo se guhagarara ni uguca inyuma? Ceceka. Ibyo nabwiwe n'umukozi wo mu rugo narabyihanganiye kugeza mbifatiye ngewe ubwanjye. Nawe nyine kuva kiriya gihe ntiwongeye kunyizera, watangiye gutaha utinze, nagira ngo ngukozeho ukanyiyama, wagira ngo wemeye kugira icyo ukora nawe ugahita ugarukira hagati mu muhanda bushyuye na feruje. Ubwo se ibyo ni imbabazi wari umpaye cyane? Ese mama, niyo mpamvu wahagurutse mu rukiko ugatinyuka ukavuga ko kuva twabana ntigeze nguhaza mu buriri? Nabivuga se? Kutabimbwiye se, mugore mwiza nakoye mukunze, ngo nibiba ngombwa nibura dushaka umuganga, ugahitamo kunca inyuma? Wese icyo utabonaga ni iki? Ceceka aho ngaho, ndakumvise. Sinshobora kukubabarira se n'iri na rimwe. Nibura iyo ujya mu cyumba cya hoteli mugakodesha icyuma mu mafaranga yanjye, mukagikoramo ibyo mukora byose, ariko ntimuze mu rugo rwanjye. Ako niko gahinda kanshengura, mu buriri bwanjye, byongeye icyumba cyanjye nawe sha. Cyakora ndashima Imana ko yafashe singukubita se, kuko nashoboraga kukunyuka nkakunyuka, ubundi narangiza ngafungwa. Urumva, ikindi, ndi wowe sinavuga kuko nakumva ndi umwanda, sinanahagarara imbere y'abantu ngo mvuge. Uramutse ngo ngende umwanda bayise, njye ndi umwanda? Utabawo, utabawo. He? Niko aho utari umwanda ni umugore utinyuka kuzana undi mugabo mu buriri bw'umugabo we aba ari iki? Sohokera mu nzu bayise, noneho ahangaha uranandakaje, nsohokera mu nzu. Ngo ngire ntasi? Ndavuze ngo nsohokera mu nzu, nta soni uza no kunukira mu nzu yanjye? Sohoka se nyine. Cyakora rubanda mugira isoni nke pe. Soni ziki se? Mwarazikarabye rwose, muzimaraho. Inzu yanjye wasanze narayubatse, Inzu none yawe. yabaye iyawe ku buryo uyinyirukanamo uko wiboneye. Sohoka. Nk'ingegera nyine. Iyi nzu hari n'itafari washyizeho harya? Warakoze kunyubakira, uranyumva? Ubu ni iyanjye, niyo ya mbere nasabye, kandi kubera agahinda wantinze ayihabwa, uranyumva? Yego. Ahubwo uzi n'ikindi se bayise? Tuzagabana n'iriya etaje iri Kinyinya. Yego ye. Umva, tugomba kuyigabana. Komeza. Tukagabana iya kadasiteri iri Kibagabaga. Nayo umva, amafaranga yayo ngomba kuyabona. Tukagabana iriya nzu y'ubucuruzi iri Muhanga, uranyumva? Nkuteze Hari ubwo yombi, wari uzi ko komeza. imitungo yawe yose ufite ntayizi? Komeza ubarure, ndakumva. Ngo nkomeze mbarure? Komeza ubarure, Urashaka numve. ko mvuga n'ibikorwa bya kampani ufite mu Ruhango, i Nyamagabe, i Musanze, Rusizi n'i Rwamagana? Byose nzabumva, byose tugomba gupasura 50-50. Wagira ngo watorewe kubarura imitungo y'abantu, ariko ntacyo, tuzareba imbwa n'umugabo. Ibyo bitutsi byose nuko ndabyandika. Tuzagabana na kampani yawe, imigabane tuzayigabanira hagati, umva, 50/50. Twasezeranye ivangamutungo se? 50/50. N'ibyo uzi ko ntazi byose ndabizi bayise. Mu modoka ufite nzi umubare wazo. Komeza Nazo ubarure. kandi zose tuzazigabana. Wese uzi n'ikindi? Ngewe rero ni ngewe uzanahitamo, nzahitamo inziza gusa. Ndakumva rwose. Hari n'ikindi, mana yanjye, aho mwahinze ishyamba hose ndahazi. Bahise Ndumva warakenyeye, hose. Warabukereye reka. Mbese muri Umva, make tugomba kuzabyerekana niko byose, nta se. kimwe dusize. Ndakumva rwose, warabukereye, warakenyeye, urambara rwose, uraberwa. Wazanywe mu rugo rwanjye no kundya imitsi, ubundi ugasaba agatanya ukagenda. Niyo mahitamo yawe. Bahise wanze kumbabarira ikosa nagushijwemo n'ibibazo natewe n'igihe wamaze udataha. Narakoze kukwibeshyaho, urumva? Icyiza ni uko umpaye isomo ntazibagirwa mu buzima bwanjye. Ariko ubundi uza ngo dukundane, sinakubwije ukuri ko nawe mfite umuntu dukundana, ko ikibazo ari uko atari afite gahunda? Yego ye. Ubundi wabirenzeho ushaka iki? Ariko ubundi asi uri umuntu, uri shitani, uri dayimoni yigize umuntu. Ubwo niba wari Uri warashatse iki? shitani si ubwo uri? Uri gati Shi. Ibyo uvuga wabimbwiye ryari harya, ko nakumenya urira umbwira ko umusore mwakundanye mwiganaga yakwanze kuko utabashije gukomeza kaminuza? Nkakugirira impuhwe, iyo kaminuza nkayigushyiramo ukiga, nkagukunda, Mana yanjye! Arewe, ariko ngo bagire ngo ubabaye kundusha bahise. Ndeka. Uri umugome. Uri Mbaye umugome. umugome. Uri umugome. Ntaba umugome. Nakubwiye ko ibyambayeho nta ruhare nabigizemo. Umukozi wawe wo mu rugo yahoraga ashaka ko turyamana, byanze arangambanira, ampa ibisindisha ntabizi. Nagiye ngusaba imbabazi kenshi urabyanga. Si uko nari imeze mu rukiko? Si uko nari imeze? Urabyibutse ko nabivuze ndira kuriya? Urabyibutse? Ubundi umushinjacyaha ni umugore mugenzi wanjye, perezida nawe n'undi. Buriya babonye akabaro k'umugore mugenzi wabo sha, babonye ko ndengana, kuko ibyaho ndega mbyemera kandi ntabikoze mbishaka, ahubwo nabikoreshejwe ntabizi. Hasi mbuze icyo ndenzaho kindi. Harenzaho iki se? Uzi n'ibindi? Reka ngende utankoresha amakosa, kuko ukomeje kunkina ku mubyimba. Unzanaho izo nzenya zawe, nakwisanga nagukubise inshyi. Nkubita. Cyangwa nkagutera Hey! ikofe rimwe. Nkubita ahubwo, ibyo nibyo Urumva? nshaka. Ayo menyo urimo urata, urimo ushinyikisha, akavamo akaragarika hasi hariya. Hey! Sha, urukiko ruvane mu Nkubite. kanwa. Nkubita Urumva? rwose. Niko nkubwiye. Urukiko rurahari. Urukiko ruvane mu kanwa, rukiza ubushishozi bwarwo. Erega umbabariye twanasubirana, Bayisenge mwiza, twasubirana rwose, nturinde guhumba imitungo yawe tuyigabana nkaho. Ceceka, si amaboko yanjye uzaba uciye. Uzajyana Imana yampaye umugisha, izampa undi, kuko sinzasiba kuyikorera, ubyumve neza. Nari nzi ko nimara kurenzaho Gamariyeri itaka ndi bwiyakire nkihangana, ariko biranze uwamwe, biranze we. Gamariyeri, ntubaho uri koko, unsize hehe n'abakobwa bawe batandatu n'inda ntwitemo umwana utazamenya se na mabukwe utankunda ko? Ihangane kandi we, ihangane, ndakwinginze, ni ukuri gira uwo mwana utwite. Reba nawe iminsi umaze utarya kandi ukuriwe. Ariko se ndakubwira guceceka, ngenda bishoboye. Gamariyeri niwe wari umuvandimwe wanjye nageraga muri iyi si, nawe mama we mwihore, nzaba ino mwihanangirije. Ndumva noneho mfite isereri mama. Uryamye aho seri, uyu mwana wanjye ndamugira ntuwamwe. Kuva yakumva inkuru ngo se yapfuye, nta kintu arakoza ku munwa. None se nawe urashaka gupfa Serine mwana wanjye? Ariko se kandi wowe uravuga gutyo ko Serine atarya, we hari icyo urakoza ku munwa kandi uzi neza ko ufite undi muntu ugomba gutunga? Urupfu narwumvaga nkanabona abandi bapfusha, ariko mbabwije ukuri sinarenze ko rwampemukira bigeze aha rugatwara data, agapfa azize imodoka yaguze amafaranga agujije kugira ngo yiteze imbere. Ikamyoneti yinjiye muri uru rugo tukishima, tugashima Imana ko igiye kuduteza imbere, none koko utwaye data. Nimukomere. Serine mwana wanjye, duceceke. Ubu ndabizi isi yiteguye kutubona. Bamwe iyo bavugaga nabumvise ngo abakobwa sinzabashobora, ngo abakobwa baraje babe indaya, babe inzererezi, ariko mfite amaboko bana ba, nzakora aha babiri. Ntabyo bazabona mama, nanjye hari abakecuru nabyumvanye, kandi ni ba bandi b'inshuti za nyogokuru basangira. Bihorere rwose, ibyo badukekera ntabyo bazabona. Nimureke abantu bavuga ayo bashaka, icyangombwa ni uko tugiye gushyira hamwe. Kandi iyo ndabizi ko ntacyo wigeze ukora kuva wagera muri uru rugo rwa musaza wanjye, ko ari ukumufasha gucuruza nabwo utanabyitayeho. Uwamwezi, urabizi ko twamaze kubyara Serine uyu nguyu, urubyaro rugahagarara, tukivuza mu kinyarwanda no mu kizungu, reka da. Kugeza ubwo afite imyaka 7 natunguwe no kumva inda yonka, narihebye ko ntazongera kubyara, maze namukurikiza nkabyara babiri, Minyoni na Munezero. Nkabwira musaza wawe ntituboneze urubyaro, ati reka tubanze tubyara agahungu. None se ko ariko Imana igena? Niko guhora nabyaye natwise, nabyaye haza umukobwa, nkongera ngo ndebe ko kaba agahungu, kugeza babaye batandatu. N'iyi ntwite nayisamye kubera we yambwira ngo reka tugerageze bwa nyuma, ngo naza ari umukobwa tuzihangana turere abo ngabo. Ndakumva. Ngo nzemere uve kwa muganga bagufunze burundu. None ndebe ibyo nkoreye uwo mwezi. Agiye atanatureze mama, nibwo yari atangiye kwiyubaka ngo tubihesheho neza. Abana batatu bato bo nta nubwo bazi ibyabaye, bari aho hanze barikinira batazi ko se yapfuye. Uri mu nda wazamubonera mu mafoto gusa. Nubwo bigoye rero hari icyo nshaka kugusaba Serine. Ni iki kigoye ushaka kunsaba se mase? Ndashaka ko ikirori nikirangira tuzajyana. Ukamujyana mu mujyi se? None se akansiga njyenyine n'inda n'abariya bana bose uwo mwe, ngasigara ino nta Serine na nyirakuru uri hariya unyanga urunuka, bikagenda bite koko? Ugasigarana n'abatugakomera. Minyoni na Munezero bazi ubwenge, bazagufasha wabyaye. Ikindi kandi ntuzabyara uri wenyine, nko muri twazaza gutindira ikiriri. Ugiye guhaguruka ukore cyane, nibiba ngombwa n'iriya nzu y'ubucuruzi Gamariyeri yakoreragamo uzayigurisha ugure imirimo uhinge. Nkayigurisha se? Siyo hari ingwate ya banki wamwe? Ni ukuvuga ngo banki izayiteza yishyura amafaranga Gamariyeri yari ayisigayemo. Ndabyukira kuri banki kure aho yari asigayemo kanjye ndebe icyo mbikoraho. No kuyigurisha ushobora kutayigurisha ukayikodesha, ukajya watisha imirimo ugahinga ukamenya abana bawe, ni ukuri. None se njye uvuga ngo tuzajyana mu mujyi nzigane? Wowe ngiye kukwigisha umwuga Seri, bibera n'amashuri yandi bubire tuzabisubukura hari aho barumuna bawe bageze, kuko nubwo tuvuga ngo mama wazahinga bamenye, wibuke ko arwara umugongo, ibyo tuvuga rwose ntiyabyishoboza, akeneye andi maboko, kandi umwuga uzawiga igihe gito utangire gukorera amafaranga umufashe.